macaroni neza mese mute turaho no kuri umbiriho y'indikagira ni nk'ibyo byose nyine ariko se mko amenye ko nyirarukundo yabyaye ma yabyaye ibyo mwari bibaye ibi yarabyaye nuko utambiye iyo nkuru umva nangi imirimo yaramperanye n'ibyo byose nyine imirimo yaramperanye ariko reka tugire dutya duhane gahunda ejo duhurira turumviye rugurira ku gasantere ejo duhurira nari mvuye guhaha ejo duhurira tumusure gahunda ibe gahunda uzaza ahubwo ndeka mbirambabashe buri uriya muntu iyo nabyaye niwuza akarindira ikiri nuko ntitwamubaniye rero twizindure ahubwo imana inkushije nawe utari nari mvuye kwa mwizindure wabona agafu nanjye nzashaka udufaranga kuri isukari sinzabura aho ndukura nanjye nuko tuzagiye gushaka uburyo yankengera byaye nzafata kerera nshya mu gashe gatuye tubasure nuko ngaho gahunda dore rwose ngaho rekagere mu rugo ye ngaho ye wiriwe di muraho neza rero tuce umugambi rwose waje tugenda ntidutindera mu mayira dore bataza kutwiriraho n'imirimo yo mu cyaro nawe urabizi ahubwo ngewe nsize nsize ubu ngubu n'ibishyimbo kuziko sintindayo wowe ntabwo dutinda tugende burya tugende tugende wagira n'ibyo bifite agaciro umuntu wese usanga yataye umutwe amahoro yarabuze ibibazo uraho neza naho nyirasho naho naho neza naho nyirabahi ariko mwana ntereranye ntandiriye mu kitoze warabyaye mama narabyaye narabyaye none se tugeze tutuntu mu nzu cyose kikumi hano umuterera rya se umutarangwa ni ikibazo singiye ku mwana urakoze munzani yakerera mama shege ubike akanagafu ari na mata ukore murakoze gutinda kwanyu rwose kwari gufite impamvu umwana kwari munenera sinzi rwose niko nyira ruku yewe uyu mwana uwo mwana nagize nta bandamubyaye umwana ungana utya igisore rwose igikumbuye ariko namubyaye afite ibiribi bira bitanu bira bitanu umushyitsa hasi mushyitsa hasi ariko barambase bashyize ku cyuma batase kandi dore mbyayaka hari ibyo byuma ibyanyu ntabyo nse kugwa nubwo ndumva bintu ibyuma se kandi ku buryo uramabuye none se ubu muzi yuko ubu ndivomera amazi ndikurira ibijumba nkitekera ahari urugumacwi umugongo warakomeye ngo iki umwana wanjye n'umwana ugana gutyo umubyeyi ufite ibiro bitanu rwose ni ukuri yewe ni mureke twe gutinda rero turagusuye turakubonye icy'ingenzi kwa yewe cyakora uzi uko nabagaya nicaye reka ne kubabeshya nabagayaga ameza abiri mbyaye ari mwe nshuti ngira kuri uyu mudugudu ahubwo buriya tugere mbwe naraye nasinziriye hari ibiri na kamere ni imirimo yo muri iki cyaro urabona bimeze nabi n'ubu niyo mpamvu tudatinze reka dutahe dore umunsi ucikiwe nsizeho n'udushyimbo nanjye ku ziko nsize cya gikobwa cyajyanye ngo kinyegegereze ngo yagiye gukina n'abandi bantu rero kandi nashaka kujya gukura amatike epfo ya mu rutoki noneho nkaza nkagerekaho ndakura nta kibazo ubu narakomeye none reka nsige rero ndyamishije umwana nyaruke mbaherekeje hanyuma nindangiza nzengerekeho ntari bwongere gusubira mu murima yewe ntimurambirwe rero reka nze nkaryamishe nanenyegeze nenyegeze nze mbaherekeje ntabyo rwose izi mpise nateka ibishyimbo bishye nkukabyara yewe umugongo reka nanure ruriya rukwi dore imvura irakubye itarunyagira nka buri kintu nza gushyira mu ziko
yewe usigane ku rugo kine umwe ukina umugozi ariko rya n'urugo ndane ngiye fi yakwagarishye murumva ako kwete sana none se ubona sanabe ubona sanaye mukanwi nkanwi ubona sanabe zashyirume icyatumye sanabe umwana wanjye ngaho usigare ku rugo ngiye kubagara kandi ureba amatungo uze kongera ihene ubwatsi urumva Yem. Yego urakazane. Nyaruko. Urakazane za nyirasho. Uraho neza. Uraho. Nako nuko wabaye. Ariko waranyangije cyane. Icyakora Imana yatugiriye neza. Ubusumbwambere uje kudusura hatwimukiye. Narinje kureba amakuru yanyu ariko Disney naheza. Narinje kureba amakuru yanyu. Neza rwose. Ngo ndebe uko mumeze. Nese wakwinshanye. Tuba twicaye kuri aka gato. Reka twinshane nko bwira amakuru. Tuvungane mba numva mfite agahinda muntu we. Rego ubu nabaye ikimuga. Wabaye ikimuga ma. Nabaye ikimuga. Ubu mu muhogo. Ubu mu mutwe nta mutwe mfite. Ibintu byose mbikora. Ari umufundikanye. Nuko wa ariko rero mfite umukobwa mwiza wa. Mwana wanjye. Duhuriye haruguru. Ariko ni ikizuba ndi kuri aya baye de ajya yibuka se nibura ko ari wowe wamutumye mera kuri ya nyabo abyibuka sa washaka no kumenya ko kuri ya uri ya ibintu nakoze ni nko gukorera imana n'ibyo bya mu nje nje ubu se nyinje kubura fite kumi nyinje uvoma nta nubwo washaka ko umuntu ugenda hambona nuko ameze mukamwe ariko ni mvayizi naniryemo nabonye ari ikizuba duhuriye haruguru ariko ni izuba ry'umukobwa iyo nibuze ukuntu umwana wanjye afashe muri iyi minsi nibuka ahantu namukuye ndakwicuza neza nakoze ihangane gasipara arakomeye ibyanjye n'ibitangaza gusa nta kintu nakubwira yuko warahuritse narahuritse mbega abana bubu asajya yibuka uko ariko asabibwirwa ni habyo umva senja ntindura bizi imirimo yiwangura yizi itahire nubureka ntahe ariko nsengere nsengere mushyire imbere y'Imana ndabamashye ndabamashye umwana wanjye uzi ko mperutse gushaka kwiyamura ntuzabikore warakotse ariko reka nkubwire ntuzi ko uzakwica na burya nari nzi ko gipfuye umwana naro muri hindiye ari igwambira na urangiza ubarangije bya bindi bita ngo ntibari sokonderi sokonderi Irema namurihiriye nubakane iyi nzu none aho ntiyarageze aho nanjye ngiye kwicara ngo ntuze nk'abandi babyeyi amfashe none ntashaka no kumva n'imbere ye komera wihangane nanjye reka ntahe umwana wanjye nibyo abubu nuko bimeze umwana wanjye azatuma niyahura Thank you.
ubi gihe nagendera cyayo ngurufu ariko utekereza ko mba nshonje cyangwa ntabwo byutekereza nsi mwana wanje ubone sanga he ni sanga he se nyine ugirebera ku gicucure baha amasaha ageze namwe se koko ukomeza utunga ni uyu muntu ntabwo ibyo ngibyo ngewe bindeba ngereka manze nkoreko ko nanarakaye nabikumena no mu maso none so kwe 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 menye turangije Wemeye gutanga ubugingo bwe akabutanga ku bwacu mbese utamushima yaba nde uyigize umuntu abana natwe tubona ubwiza bwe n'imbabazi ze ntiyatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa ahubwo yisiga ubusa araganduka ntiyatinya gupfura urubi rwo ku musaraba umva nshuti nimumfashe tumushime Kuko yadukuye hakomeye zabirwa mu bugambo n'abagore wiruka uhengetse urwo runwa ndagiye buretse ubeshye ngaruke nsanga hagesa gutyo kira harebi wabo ahatahariho kugira ngo mpagere kabisa kandi cyanashoboka kazambera umugore uje naringiye mu ndarusubitsa bego musore naha nuwo naringiye gusura Claudine ntawe ngisuye uriya muhungu ntumye nsubira mu rugo kuko numva umutima wanje ugiye ahantu kure cyane Ubanza arahanga wowe wa mukobwa pe naha naha yinje aza gukunde zamu nahuye no aho no no tugendereye bonza muri aya mango eh twabagendereye ye mukamwe twari tubazi kuko twigeze gura gutya ruguru mu centre ndimo ntembera namwe mbabona muhanyuze
numva ndabishimiye cyane numva ndabakunze gerageza kubasimba kugira ngo ndebe aho mutaha kuge nitwa cyarakemutse James aba ndi umuhungu wa Gakire papa korera hariya mu mujyi Nyarugenge akaba ari umucuruzi ukomeye ngira ngo wenda mujya bumwumva mu matangazo kuri radio yamamaza ibikorwa bigendanye n'ubucuruzi bw'umwuga akora ubu ni we papa wanjye rero ngira ngo nk'uko maze kubibwira kuko no mu byagenzaga hano nanjye nari nkeneye kumenya uko mwitwa ewe nanjye banyita Mukamwiza ariko inyota yabishe reka tubazanire he fanta iyo mubona muzanye nta kibazo murakoze kamamagara Yehora Yewe Enda ngutume Yehora Yenuzanire fanta Ndavani ihe se ko mbona zitandukanye jana Uzane imwe y'umutuku ya orange Uzane n'indi sana umutobe. Aho segenda nyine. Nkahanga n'indi sana umutobe. Kandi nuza uhagarara hano ndaza kubyifatira. Ngaho genda. Kamwe. Yewe ra. Harya saka mwambiye? Ngako. Nagira ngo mbabwire bimwe mu bingenza kugira ngo ncunguze uburyo umwete mbasezere umeze mu kazi ngira ngo ntangira nababwiye ko nababonye numva ndabishimiye numva ndabakunze biba ngombwa yuko nkora urugendo kugira ngo ngere hano mu rugo mbashe kubibabwira ubwo rero narababonye numva ndabishimiye mbagiraho icyizere cy'uko mugomba kongera ku mutima nagira ngo mbabwire yuko icy'ingenzi hano ari ijambo ry'urukundo cyuko mbese n'abakunzi bafite ndabishimiye ewe umva nanjye nakubonye mbona amaso ataraye nanjye mpita numva ko twahuye hano mu muhanda cyane nanjye narakubonye numva ndagukunze neza neza natekereza ukuntu ndi inzobe ngahita mbona mbonye umuze dukundana w'igikara ewe ni ukuri nanjye mbyakiriye neza ni ukuri rero mbyakiriye neza ni ukuri yewe byakiriye neza nkose mwana wako ntawamenye murabaye nitwa cyarakemutse James aba ndi umuhungu wa Gakire Gakire umukorera wa Gakire uri uvuka inyagasozi wa mucuruzi ukomeye wawo urya ni papa umujya wumva kuri radio mu matangazo bamamaza ibikorwa bye kuri radio bigendanye n'umwuga akora w'ubucuruzi witwa Gakire urya ni papa tunakwishimiye mwana wanjye urugo rwacu se kano rugendwa rwose ni urugendwa nta kibazo unyuza mu isanga none se uyu mama mbonye hano usa gutya mwamukuye he buriya naravutse musanga kiba hano nanjye ntazi nanjye narakuze ngisanga ahangaha niwe mama wawe se ntabwo ari mama wanjye none se yavuye ntabwo ari we naravutse musanga ahangaha nta bundi busobanuro naguha naravutse musanga aha nyine mbo ngira ngo rero nshimishijwe n'amagambo meza mumbwiye y'uburyo icyagenzaga hano cy'uburyo nabakunzemo mwabyakire neza namwe byari byabageze ku mutima ni ukuri ndabashimiye ngira ngo wenda icyo navano nkubwiye ni uko ukimara kunyemerera urukundo ugomba kwitegura ibigendanye
n'ubukwe kuko ntabwo nge nzatinda mu mayira nk'abandi barambika ibintu imyaka n'akaka iminsi mike tugomba kuba dukoze ubukwe tubanye kugira ngo ibyo wazabimenyesha ababyeyi bagatangira kubishyira mu bikorwa amatariki yuko bizajya bigenda bikorwa nzayaguha nzagaruka hano vuba mu minsi mikeya kugira ngo rero nahaguruka nkabasezera kazongera mu minsi mike ngarutse wari umukunzi wanjye ngira ngo ngiye gufata urugendo ngende ariko hari impano nari nabageneye kugira ngo njye mbasha kukubona mu buryo bwihuse dore yuko hano niwa naho mvuka